akaboko ka nyimana nibonaga kwikubita man uzakagumisha uhindi myaka nk'itanu kabeka gi naye ndabije kwangu basida nakakora igati urabizi ko iyo ndakaye nshaka kubona kora mahano ntubize ashimye kana sonfi nakugira ngo udahaguka ntago uburenganzira ntumbwiye yuko kira kigabo ugiye kunkorera gahunda ndagikora kiriya ndagikora nyirahotsa mu ndekere ahai ubundi kuza kukubwira ko doze ngo ubuze ngo cyangwa hey bakhebet bakhai akose ubundi akora nigira imbere yashara kubundi cyangwa ni kukamwa hey umva hey ahai mu rugo rwa umva ngubwire shanga ubundi se nakubwiraga amatariki ngo uzaze ngo ube mu kanana umva kura nyirahora hajya ngo witwa nde urorere ntuzana uzeme ndere ko bitazata ngo ruse umva umva mu hobi funda maho nako ndi es kigaroye cyaratsiyo uca kubunduka n'uko bimbere utanga utanga kwa muretse ntuzana buzemo ndere ko bitazata umva ya muhungu mu buzima ubundi ni wowe nubashye turaza mu mahoro mu ndaya zose za beti ntuza iki nakurusha uburaya shanga ndamurusha uburaya ku buryo utinye kunganyitira umugabo ngo ni ndaya ayo menyo nyakure ari waretse nkabanza nkakore ku umva nkubwire uramukunda ngo arabakundira umugabo rero ngo nawe ashaka kumujyana sekeyo sekeyo ariko ubundi wambabariye ko nize uzi ukuntu zingana wanyatse ibitugu byawe wa muhungu ubu ngubu bigende bite neza ibitugu byawe mugende ndemo hano hagati muserere se aha ni kwa fata umuzigo wawe mugende nana cyatse nana fata umuzigo wawe mugende shari nana ngo noneho mavu ndebe aha ni soni umuzigo Shari tujye nubwo atangiye kukwikaraga hamanyo ntago yakwemera we harega shanga ndakuzi ntago yakwemera genda tugenda uretse umunsi nafashe imyuka nkagaruka ndakwere ko wondi genda n'uwo muzigo wawe muzigo ni wewe papa wawe nacyakora arikoreye gahenera umukino ngo menere umukino uyu muryango witwa nkotsa niba utarunabuze ni umuryango wa nkotsa niba utazi gukokereza rero uramiye kotsa uramiye kotsa na fite se uzi impamvu ngubashye ni uko ndi kumwe n'umugabo wanjye mba nkweretse mba nkucanze kafite ubuguru wagira ngo ni kiride umuntu yakwihaganyiza mba nkucanze wancangeje iki wa mushushwe we umva iyo mizigo y'abagabo iri kuzana ahangaha ndanayihaza ntuzongere kungarurira iyo myanda ahangaha kamariye makaye ntacyo usabaye na ndamukore ngo ngura kandi tugashizemo ubuse koko bahe ubuse ndatumana Kodi hapa. Karibu. Asante. Amekwise mama va. Nimeza. Ni karibu. Ahanga. Nushaka kujya mu. Nokusiyokera bashyizise. Nushaka kujya mu cyumba. Ariko mana ntagira nise. Wewe niba arahanga ushimye ko nicara. Ariko ntabwo warukwiye kunyicaza ahanga. Ya kwicara muri gare. Hari intebe z'abagenzi. Wanyakiriye neza kweri mase ni karibu umugabo mwiza ubwo se urasa cyangwa uranshinyitse ese uragira ngo ndire ba rero hari ikintu cy'insetsa wowe iyo mfi y'umuntu uraseka ugahenge ku munwa nawe ujye ubibona ako kuvuga ne turi kubyenge ibyo uje kugira ati ugarutse ngaho kugira ati ntubizi se tuvugane gahoro cyane none okay sawa bimeze bite uyu munsi none bimeze bite ahubwo wowe bimeze bite ushaka kugira ute nshya ku mukobwa wanjye uje kureba Vanessa umukobwa wanjye ariko ok ndumva utangiye kuganira neza reka mbyite neza aha good wigeze kumbwira urambwira ngo wanjyanana na Vanessa sibyo warabyanze iyi saha ndi kubyemera Subiramo n'ubu. Subwo urasetse. Cyangwa ugize ubwa kagase kuri meka rwa. Subiramo n'ubu. Vuba mugabo we.
Maman va. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un Akarikus, Agachus, Kus, Kazimu, Nirahots, and Nirahots, and Nirahots, Hakoniram, Kuku, Kurimiza, Urimiza Kuisu, Wakun Kurimiza Kuisu. Wait, the child, who's a Kunimitoma? Ukunva, who's a Kunimitoma? Arimiza Kuisu, Arkumiza. The Karamu Giri, Mukura Gokun, who's Ah, come on, Nagunag Kundida, Kuera Urumurum Yamahan. Ahubwo ndagira ngo ukemure ikibazo kirikare hato ubu munsi nzaza narubiye ntaza iyi nzu ubona hano nzayihera hano muri fondation nyubike ndavuze kandi birarangiye umva nkubwira nta na kimwe kikintera ubwoba habe habe byabe ndibye waza gutonoma utonoma ngo ndaje ngo papa Vanessa nda papa bahena yamaze kukwakira yamaze no kwiyakira ku mwana taruhi byabindi byo kuzintera ubwoba ngo ndaje ngo nterure nzu uzaza uterane na papa bahena ikizava mu nzira bwa mbere kizacaho niba utemeye kuntunganyira nkotsa ntunge nk'umugore wawe wa mbere kuko ninge wakubyariye mbere hanswe buri urutunze nihabara niba utemeye kuntunga rero ntubone wanteye umugongo uri kugenda ijambo Vanessa Je suis venu à la maison. Umaze kumbwira ngo akaritse yose iranze ndeshyana nibe ndeshyana imbere yawe mvimbere mvimbere urabizi karitse irakuzi nutarukuzi n'umwana w'umuntu azakumenya ndagiye ariko ningaruka nzagaruka umva iyo mikangato nyirankotsa ntabwo igi nkanga zagaruka ubundi suzanye iki tete barutete bagusa kundi ubu bizagira iherezo gute ibikaba byose biri kuza bintesha umutwe Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu
kimbia yanyuma ariko bana gundagura na vuga na zukana ubwo barapfiki bagacupa kakaji garari kumwaji gushiringa isafata jingwe ngarayimwe yarayimaze ikintu bari gupfa mbwira uwo muryango none se she babarwara na nyirasenge gute nyine nawe umbira ibyo bintu ngo ibintu byancanze ibyo ngiye kubabwira ntibabyumvishe nimbera nabyumvishe nibyarenze nahanga ubwo so no umugore ugiye gushaka musaza wawe wikizo nagarishe kandi nawe yararwanye na nyirasenge ararwana gute yarwana marise ko nyirasenge ashaka kumukubita ho bamuziza je je yamagana ngare bagundagurana yo jinga ariko ubundi nabakene se basi bakene byahari ko wagira ngo uriya muryango bawuhambye mu musaza yese wagiye gushaka mu basazi gute ibintu bikumba ubundi se waretse ngo umuryango arabaza ureke kugira gute naje nawe usare ngo ndeke kugira gute kumushaka ibyo bisubizaho bikuye nese abantu badatinya no kurwana imbere y'umukwe ariko igihe tumaranye mushiki wanjye ko nkuzi ko nta mwana wigeze ntamerezo umbwiye ati ngo uyu mwana agira urebe ko hari icyavaho nyine mure kuri abo mu basazi mpasa umwana kumbe rutabikozeze nuko utabimbaje yes nese none nitoraguriye akantu ndagaforumye kameze neza nubwo agifite ubwo busazi ariko nyine tuzamujyana na virusi bashyiramo antivirusi da tuzamujyana gutyo mujyane mu decode imbari mode code nasara umujyana inde none tuzamwivuriza n'umusazi ntabwo nabyo bindi byahanga uzamurwaza waciye kwa sababu yabaye wanyi ngiye betse ukubeshya ndamukunda ariko ubwo umusazi mu muryango wawe wajya ngo harimo abasazi wajya ngo nkabwe ibisekuru byawo byara abasazi wajya bamubyarinde izina abantu badatinya ngo twazanye umukwe turi kumwe n'umukwe cyangwa umuntu w'umushyitsi runaka ntibifate ibi biraba bibaye inshuro kangahe njyawe bakagundagurana none ubwo amaherezo ntayahe amaherezo gahunda irakomeje biriya bibaho naje gusanga ariko bitereye iyo bahuye n'insinga zikoranaho biraka bikagurumana ukumva uzamushobora zabuzwa n'iki neziya yicaye hano ubona atitonze ni hano nye nsa handi hose kucyatwita eh barero nabari wanje ubwitonzi azagusarana ubwitonzi bwikubye ariko niba uzi kwiko umva reka nigire kuhaha ibyo basaza sinarivaho nyine bibuka udutunguru twasarana ndabyibuka kaka ujye unihuta abana ye mbona nzagusanga mu nzu y'uhagaze igihe tukabipfa oya ndihuta umva se urebe ukuntu ngura n'agakarita ko guhamagara abantu Auzu billahi. Ha? Bishitani muhiye nayo muri iki gitondo ni yahe? Bishitani ni wowe. Iyo ndi shitani. Nyana njya shitani cyangwa shitani ni wowe? Eh. Wagiye kurangira umugabo wanjye umugore? Eh? Erega nta nisonura atinyuka ukavuga. Nagiye kumurangira so dahare. Eh. Nuko nasanze hari ibyo tujuje musaza wanjye yambwiye. Aha. Eh, wowe wamurangira so wabonye andusha ubwiza. Si wagiye kecero se muhuriye. Eh. Ubonye umwana wabaramubonye se? Ubaramubonye? Naramubonye. Ndamuzi. Wow, ibyo ndabikunze ni baramubonye. Va mu nzira rero. Va mu nzira abana bato bakore. Ubu nje guhangana nawe, ntabyo kumbwira ngo mve mu nzira. Tugomba guhangana. Uje guhangana nawe? Eh, tugomba guhangana. Ah, Sony. Ariko nyira nko ko kubwira. Muri wowe wumva utekereza iki koko? Usikintu ntekereza cyambere. Mhm. Tekereza imibereho myiza y'umuryango wanjye. Ntayitekereza musaza wanjye yabayeho neza ari kumwe n'umugore yishimira umva nayo hakeya umva neza nayo ntayitekereza ntabwo uri umugore utekereza ntabwo nge ufite nawe utekereza watekereza ko nayo wabyaye nabawe byabashyikira ahasona ufite uzaze mu rugo rwanjye ugenzura urebe umugabo wanjye ndamutetesha sindi cyawe kirwa kirikanwa hirya hene hirya hene umva yewe umva uramutetesha koko uramutetesha koko biragaragara ntasona ufite ngo uramutetesha ubundi ntawe yagukuye umuntu umukecuru nkawe ujye ubona umusaza wanjye ko bakeneye keya ujye umurebuka mwitaho uragira ngo se nawe mbi igihomora nkawe uragira nawe mbi igihomora nkawe erega buri igihomora cyiza ni ikigenda kigahomora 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 kikagaruka kikita ku mugabo wacyo umugabo wacyo umugabo wajonjamishije wagize igicucu wagize ikigoryi umunsi yaje kugusaba ubufasha ngo uzigire icyo umufasha cyangwa ukabona yatoye inzira araje ngo nyira nkutsango yananiye ngo ubufasha se yabufasha ate waramugize igicucu waramuhinjagire waramugize ikigoryi ari wowe mugore mu rugo mukama uzigihaye mukamana mukamana iki
sinjya ndwana namase inka zaho. Ugaruka hano ubimera ngo ntugirwana namase ntago ugirwana. Umugore kiba yansuka. Umugore we. Ngo ntago ugirute ngo ntago oya ndwana namase. Ntanga ngo ntago. Sinjya ndwana namase inka zaho. Ngo maki ngo ntago ugirwana mu bisubiremo bisubiremo neza. Ugiye ngo tugwe muri iruhurura. Bisubiremo. Ugiye ngo tugwe muri iruhurura. Twayigwa mu rero. Tugwemo. Eh tugwemo. Kamana wandushinga. Ukunda mu mushitanda. Njana bukwambura. Nabukwambura nabukwambura nka nabujugunya. Imana ikubabarije. Ibabarire wowe ibabarire wowe umunyamafuti hasoni sinde gukora umusiramukazi wowe suri wowe waheye umusiramukazi waheye hasoni wakamwe ugura umusiramukazi watinyuka kunyambura busa wari umusiramukazi wahehe tujyanda tujyanda bashitani kazi we tujyanda shitani ni wowe dukubitanya mvuye gusari iyo mara avuye gusari ngo nkwereke usimo shitani wange ndagukuramo gutekwe Mukama, ukinishije ikipe idakena. Ibi ntibizongera kubaho. Usanda hazamuka. Iri kosa ntirizongera kubaho mu buzima. N'umundi narakudebekeye. Gutera intambwe yo gusaba imbabazi ni ikintu kiba gikaze. Nta gusaba imbabazi biravuna. Nawe urashaka gusaba imbabazi none. Sipe nahereka ari nkubwira. Njyewe sinifuza kubaho njye nawe tubangamiranye. Urabona twahuye nk'abantu bakuru tugatomana. Njye nageze aha ngaha hamwe no gusenga ni ukuri numva narakosheje. Nta we meko ufite amakosa. Ah, ndagusaba imbabazi. Ubikuye ku mutima. Wowe uratinya kukansaba imbabazi, bose birashoboka. Njyewe intambwe yanjye ni ukumva ko umutima wanjye ucinja ko nakosheje. Nk'ababyeyi kuba twahura, kurwana, gutongana mu nzira, mu by'ukuri ntabwo bitubereye. Kandi umutima wanjye ucinja ko ari njye wateje iyo ntambwe. Kumbe nawe urabizi noneho. Njye rero ku ruhare rwanjye nasabye Imana imbabazi. Ngomba gusaba Imana imbabazi gusa ntabwo bihagije. Umva nawe kugusaba imbabazi ni ngombwa umbabarire. Rwose ubundi umpora iki? Ngiye ko nanone ntarabyiyumvisha dupfa iki n'iki dupfa kuko. Ine. Reka ibyo bintu tubyihorere twe kubisubiramo. Oya. Njyewe intambwe ya mbere ndagusaba imbabazi. Njye nta na kimwe nzipfa nawe. Uri kuzinsaba uzikuye ku mutima? Yego. Nta kibazo cyanjye nawe? Habe. Ahubwo Demaye. Wowe nyirankutse. Urasimpaye. Ni ukuri mbabarira. Nubwo bitoroshye ariko ndakubabariye. Basi mbabarira ku mutima. Nubwo bitoroshye ariko ndakubabariye. Warampemukiye cyane. Kandi byarambabaje bihagije. Ndemaye nyine kuvuga ngo nubwo bitoroshye ngo nubwo bitagize ute bigaragara kutambabariye. Oya ndakubabariye nta kibazo. Ndemaye urambabariye? Ndakubabariye. Nta kibazo. Ngo basi mpabara niba mbabariye. Bintu bintu nta kibazo gihari. Urakoze. Niba ubikuye ku mutima. Njye nta kibazo. Ndetse ubu naguhamagarira ubusa. Nkagusaba imbabazi. Reka iyo dosiye tunayisobeka tuvuga ko byanarangiye. Sibyo? Oya nta kibazo. Nta kibazo ko. Utaza kugwa mu rwerero wakiriza iki? Icyo mufite nta kibazo. Yaba ari amazi, urabizi ko nkunda amata, nayo muyafite mwanya ikintu. Uzi neza amata yarahari. Fantazo byansaba gutuma abana ariko amata arahari. Kuko nanjye nkunda amata. Urabizi ko ntazikunda. Ntabwo nzikunda. Nanjye nkunda amata. Nta kibazo. Kamuzanira amata. Ihangana rero nakubana amacyo urihangana ndakuzi nawe uri agapusa ukunda amata bizeye nanjye. Nta kibazo. Natumye akaritiro. Oya nta kibazo. Nabanza nanjye nkwaho.
Arahagije nta kibazo. Abandi bari he ko ntabonabonye? Abana nabatumye. Bose se? Nabatumye Bahena agiye ku ishuri. Arasa niwe natumye papa Bahena nyine urabizi abari mu kazi. Ubu niwe wirirwa hano wenyine. Ariko nimuryoherwe. Murakoze. Ubundi mu Kinyarwanda kizi umuntu aguhereje amata gutyo iravuga ngo zirakamwa iyo umuntu avuye gukama. Eh, zirakamwa. Nimuryoherwe. Murakoze. Amata araryoshye. Umva, mfite ahantu ngurira amata. Ni meza pe. Aya ngaya, reka nakone ko hakubwira ahantu aho utazajya uhantanga. Oya. Asanga wakamije nawe ndakuzura agapuzi. Oya nta kibazo. Umara rwose mbwira aho bayaguriye nanjye nge nza kwirebera. Ni hari haruguru hari umuntu, eh bantu kwa kazungu bagira amata meza cyane nushaka nawe ujye ujyayo. Eh. Akusa amata na wowe, amata basomaho nkusoma icyayi wagotomeye. Oya. Ndimo ndasomaho ndi kuyumviriza. Ntukanywa amata wumviriza. Umuntu aragotomera. Amata nkaya aryoshye urumviriza. Cyangwa uyumviriza se araryoshye. Amata aryoshye. Ewe, ngo nange ndangiza nkoraho. Nkanywa amata y'umuvitsi. Aha nta kibazo twasangiye. Aya demayi, yanjye nayo nayanyweye. Aya nayawe yamaremo. Oya araryoshye pe. Reka ndayanywa. Nange se kubizi ko nyakunda. Ndayanywa rwose. Gotomera pe.